Nyagasani Yesu nabane nahamwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe abafarizayi begera Yesu bamubaza bamwinja bati, se biremewe ko umugabo yasenda umugore we ku mpamvu ibonetse yose? Arabasubiza ati, ntimwasomye ko kuva mu ntangiriro Rurema yabaremye ari umugabo n'umugore, kandi ko yavuze ati, nicyo gituma umugabo azasiga se na nyina kugira ngo yegukire umugore we, maze bombi bakaba umubiri umwe gusa? Bityo rero ntibaba bakiri babiri, ahubwo baba umubiri umwe. Nuko rero icyo Imana yafatanyije ntaka gitandukanye. Baramubaza ariko se ni iki gituma Musa yategetse gutanga urwandiko rw'isenda mbere yo kwirukana umugore? Arabasubiza ati, umutima wanyu w'indashoboka watumye Musa bemerera kwirukana abagore banyu, ariko siko byahoze. Naho jye mbabwiye ko umuntu wese wirukanye umugore we uretse iyo babanaga bitemewe n'amategeko kandi akazana undi abasambanye. Abigishwa baramubwira bati, niba ari uko bimeze ku mugabo n'umugore, kiruta ni ukudashaka. Kuko basubiza ati, bose ntibumva iyo mvugo, kereka ababihawe bonyine. Kuko rero hariho abantu bavutse ari biremba, hari abandi babigizwe n'abantu, kandi hari n'abandi bigize batyo kubera ingoma y'ijuru. Ushobora kumva niyumve. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Ko Kiliziya itemera gatanya, nakwemera gupfa ndeba? Kristo Yesu akuzwe. Icyo ni ikibazo cy'umuntu anze kuvuga ngo urambiwe n'urushako, bona umugabo we cyangwa umugore we ashobora no kumwica, ashobora kumugirira nabi, ubuzima butaryoshye. Akaba yakwibaza ati, ko Kiliziya itemera gatanya, nakwemera gupfa ndeba? Nagira ngo muri iki gitambo cy'Ukaristiya dusabire abantu bose barimo bibaza iki kibazo cyangwa se ibibazo bijya gusa nacyo. Dusabire abarembejwe n'abo bashakanye, ababihiwe n'urugo. Nikitamu cy'Ukaristiya tubasabire. Abahozwa ku nkeke n'abagabo babo cyangwa n'abagore babo. Ariko ntitubari bubonyine dusabira. Dusabire n'ababana batarasezeranye gikristu, kugira ngo Nyagasani abibutse cyangwa se abafashe kwakira ingabire z'isakaramentu ryo gushyingirwa. Dusabire n'abarihawe, barihanye ariko barikerensa cyangwa se bakaba bararyibagiwe. Dusabire n'abantu bari mu nzira yo gutandukana, barimo bifuza gutandukana, bakora iyo bwabaga ngo batandukane n'abo bashakanye. Uba Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Mbere yo kuzirikana kuri Ivanjiri cyangwa se kubasangiza ibyo nazirikanye, nagira ngo mbabwire ibijya bintangaza bikanambabaza, namwe yenda wasanga duhuje ako kababaro ndetse no gutangara. Yaba indi bavuga ngo bijya gushya birashyuha. Nibaza bishoboka bite ko umuntu kugira ngo yitwe umudozi umwuga ajya mu ishuri ribyigisha, usanga byibura yize amezi atandatu, yize umwaka, yize imyaka ibiri cyangwa sinarenga, koze za stage,
ariko bamubwire bati rero kugira ngo uzashyingirwe gikirisitu byibura ngo inutegurwe amezi atatu, amezi atanu, amezi atandatu, akabyanga akumva ko byo yabyisomera. Bishoboka bite ko kugira ngo witwe mwarimu fata mwanya ukiga segonderi, ukiga kaminuza imyaka itandatu, imyaka icyenda, imyaka icumi, ariko kwitwa umugabo, kwitwa umugore byo ukumva utakwitegura? Waje uza programu zunganira imyuga n'imirimo dukora, umuntu akagenda akicara akarara amajoro, ariko kugira ngo yigishwe anitoze kuba umugabo mwiza, mugore mwiza, umubyeyi mwiza, byo ugasanga aratekereza ko bizizana. Hari umusaza twari duturanye witwaga Ntabyizana, sinzi niba akiriho, Kristo yeza kuzwe. Ikindi gitangaza rero ni uburyo twumva Kiliziya, cyane cyane iyo twitegura gushyingirwa. Bishoboka bite ko naba narakodesheje, narabukinze sare izabera mu reception kuri miliyoni imwe, miliyoni ebyiri, ariko nagera kuri paruwasi bambwire bati rero kugira ngo umunsi w'ubukwe bwawe uzicara ahantu hakorobye, intebe zahanaguwe, hari indabyo, hari buje, byibura dore umusanzu runaka nawe usabwa, ibihumbi mirongo itatu, ibihumbi mirongo itanu. Bati Kiliziya no basigaye bacuruza. Ngo ni ubucuruzi koko? Gasanga biratangaje. Umunsi w'ubukwe bishoboka bite ko handi muri jardin cyangwa se handi kuri muri sare abageni bagombye kuba basabwe kwicara, abasaza bakuru bari buge, usanga nta muntu uhacaracara kuko hakubaho, ariko umunsi w'ubukwe bwawe ukemera ko abantu bajaga, nanze kuvuga ku banyanyagira bikore ibyo bishakiye mu Kiliziya, ibyo utakwemera ko bakorera muri sare wakodesheje, muri jardin cyangwa se mu ihema riberamo ubukwe bwawe, ntabwo ushobora kujyayo ngo ubone umuntu wese yikoreye ibyo yishakiye. Mwarabibonye? Ese biri ku murongo? Ubu muri ino minsi rero ujya kubona ukabona umufotografu arashaka kugukubitira kuri alitari, ariko mwagera muri sare y'ubukwe ukabona aho bafite disipuline, bigenda bite? Ni iki mba ntahaye agaciro muri bwa bukwe bwanjye? Bishoboka bite ko inama z'ubukwe ziba zikamara n'amezi atatu n'atanu abantu bategura, ariko umunsi w'ubukwe ukarinda ugera, jyewe na fiance wanjye tutarafata n'umunsi n'umwe wo gusengera ubukwe bwacu? Kristo yeza kuzwe. Ibyo ni byo nibaza namwe, ariko mubyibaze, murumva atari byo kwibaza se? Bishoboka bite ko twategura itorero rizaturirimbira mu bukwe, ntidutegure korali izaturirimbira mu misa? Bishoboka bite? Ariko ibyo ngibyo ntaho bihuriye n'ibyo nashaka kuvuga. Twigarukire ku ivanjiri. Muri icyo gihe abafarizayi begera Yesu bamubaza bamwinja bati se biremewe ko umugabo yasenda umugore we ku mpamvu ibonetse yose? Arabasubiza ati ntimwasomye ko kuva mu ntangiriro rurema yabaremye ari umugabo n'umugore, kandi ko yavuze ati nicyo gituma umugabo azasiga se na nyina kugira ngo yegukire umugore we, maze bombi bakaba umubiri umwe gusa, bityo rero ntibaba bakiri babiri ahubwo baba umubiri umwe. Dushimira Imana yifuje ko bimera bityo, ko mu isakaramu ryo gushyingirwa umugore n'umugabo baba umwe, kandi bakakira n'izindi ngabire nyinshi zirimo n'izi ngizi. Iya mbere, bwa bumwe bwabo bushushanya ubumwe n'urukundo biranga Kristo na Kiliziya ye. Bityo rero umugabo uri aha ngaha ujye uruzirikana ko mu rugo rwawe uhamagarirwa kuba ikimenyetso cya Kristo. Mugore uri aha ngaha cyangwa udukurikiye, jya uzirikana ko mu rugo rwawe uhamagarirwa kuba ikimenyetso cya Kiliziya. Kwitwara bitandukanye n'ibyo rero uwatatiye rya sakaramentu. Bakira kandi ingabire y'ubumwe inaganisha ku gufatanya gutagatifu, kwitagatifuza. Iyo ni iyindi ngabire. Ubutagatifu bw'uwo twashakanye burandeba. Gushakirana icyiza ni iyindi ngabire. Gushyigikirana mu ntege nke, gukomezanya
nayo ikaba ingabire, ariko hakaba n'indi ngabire ya kane kuba ababyeyi niyo kurera. Kurera, kuba ababyeyi. Hari abantu benshi basigaye bashakana badashaka kuba ababyeyi, baba babyishe, bakaba ababyeyi ariko ntibashake kurera, nabyo baba babyishe. Uyu munsi tubasabire bakakira n'ingabire yo kudatandukana, ariko kandi n'ingabire yo kubatagatifuza. Tusabire abashakanye bose n'ababyitegura kugira ngo Nyagasani ajye ahora abafasha kuzirikana ibyo ngibyo. Mutese ko kiriza itemera gatanya nakweme umuntu yakwemera gupfa areba. Nibyo icyo Imana yafatanyije umuntu ntakwiye kugitandukanya. Hari abashobora kuvuga batari ko hari umuntu nzi wari warasezeranye none bamuhaye gatanya. Ntabwo bamuhaye gatanya, birashoboka ko hari umuntu uzi koko wasezeranye mu kiriziya, ariko bakaba barakubwiye bati reka da kiriziya yamwemereye kutabana n'umugabo we cyangwa se n'umugore we. Biba byagenze bite? Kiba cyabaye ni uko nyuma yo kubishishozaho inzego zibishinzwe za kiriziya bashobora gusanga uko gushyingirwa kwabo atari sakaramentu bahanye mu by'ukuri, ritari ryo nangiye kuvuga ngo ritari ryuzuye. Oya, ritari rifite agaciro k'isakaramentu uko bigomba kugenda. Zimwe mu mpamvu zishobora kubitera rero ndababwira nkeye. Igihe umwe mu bashakanye badashobora kuzuza inshingano z'abashakanye, urugero ari nk'ikiremba, n'urugero ko n'urugero rumwe. Rundi rugero rushoboka, umwe mu bahari mu gushyingiranwa kwabo hari harimo agahato gaturutse kuri umwe muri bo cyangwa se ku bandi, ku buryo iyo umwe muri abo bashyingiwe cyangwa se bumwe iyo atabyemera yashoboraga no gupfa. Nk'abantu bakaba nutabyemera kabikora byo kwikiza. Murabyibuka ko bimwe mu bibazo babazwa mbere yo gushyingirwa barababaza ngo muje gusezerana ku bwanyu hatarimo agahato gaturutse ku bandi? Shobora gusanga umwe mu bari aho ngaho yari afite undi mugore cyangwa umugabo, umwe muri abo basezeranye. Ibyo rero bita bitesha agaciro rya sakaramentu bahanye, nubwo bwose bari bambaye neza. Ariko biranashoboka ko umuntu yashyingirwa atagejeje igihe, nabyo birashoboka, cyangwa se umuntu akaba yagerageza gusezerana hari andi masezerano yo kudashaka yaba yarakoze kandi agifite agaciro, n'izindi mpamvu. Ariko igihe basezeranye ku buryo buboneye bubahirije amategeko uko kiriziya ibiteganya, ntabwo bashobora gutandukana. Ariko iyo babikoze byo gukinisha abantu, icyo kiriziya ikora iravuga iti mwaratubeshye, rya sakramentu n'iryari ryo Kristo yeza kuzwe. Mwaratubeshye, ba bantu baratubeshye, ntibyari byo. Cyakora isakaramentu rishobora kuba ryari ryo rifite n'agaciro, ariko umwe akaba ari muho mu buzima bumushyira mu kaga, ashobora no kwicwa. Ese kiriziya yabirebera? Inzego za kiriziya zibishinzwe zibishishojeho zishobora kubwira wa wundi ufite ibyago byo gupfa kamuha uburenganzira bwo kutabana n'uwo bashakanye kugeza igihe cya kibazo gikemukiye. Ariko muri cya gihe batabana arakomeza akagerageza kuba indahemuka kandi ntiyemerewe gushaka. Kristo yeza kuzwe. Ibyo byose rero si ngombwa ko bigeraho, ahubwo dusenge kugira ngo byo kugeraho nyine, si byo se? Twizirike kuri Nyagasani, dusabire abashakanye bizirike kuri Nyagasani kandi bakundane. Ijambo ry'Imana, ibikorwa by'urukundo, isengesho, amasakaramentu, kunga umwe na kiriziya bibashyigikire kandi bibafashe mu muhamagaro wabo. Dusabira bitegura gushinga urugo, ariko natwe buri wese yisabire kuba indahemuka ku isezerano yagiranye n'abandi, ariko cyane cyane ku masezerano twagiranye na Nyagasani, kumukurikira, kwanga icyaha, kumukurikira no kumwamamaza. Bityo amahoro y'Imana yanze kitubwenge cyose asendere mu mitima no mu bitekerezo byacu muri Kristo Yesu.